Ni mu nama yitabiriwe n'abakuru b'ibihugu batandukanye ndetse n'abakuru ba za guverinoma Qatar cyangwa se i Doha. Byinshi rero byakomeje kugenda bigarukwaho, aho abakongomani bafashe ifoto rero yafashwe inyuma y'iyo nama irimo abakuru b'ibihugu batandukanye ndetse n'abayobozi ba Qatar. Hanyuma rero bigaragara ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yasaga nk'aho ari ku murongo wa kabiri ukurikira Perezida Felix Tshisekedi, akaba ku ruhande rw'iburyo ariko ku murongo w'imbere. Abakongomani rero ubundi navuga ngo ibihugu byombi bisanzwe bidafitanye umubano mwiza hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho Kongo ishinja u Rwanda gufasha umutwe wa M23, u Rwanda rwo rukavuga yuko ingabo za Kongo zifatanya na FDLR yiganjemo bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse maze kudekararwa nk'umutwe w'iterabwoba ku ruhande rw'u Rwanda. Abakongomani rero bakabifata yuko bavuga ngo ni victoire ya Perezida Felix Tshisekedi cyangwa se n'insinzi kuri Perezida Felix Tshisekedi kuba yahawe umwanya mu b'imbere, umukuru w'igihugu akasa nk'ujya ku ruhande rw'ibumoso, mu b'inyuma ku ruhande gatoya. Ni rero byakuriye amarangamutima abantu benshi cyane mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse bagenda banabibazaho cyane, ariko abandi bakurikiranira hafi politiki hagati y'igihugu cy'u Rwanda bavuze yuko nta gishya nta gitunguranye ko abakongomani bavuga nk'ibyo, cyane ko n'ubundi basanzwe bafata buri kantu kose cyangwa se buri kimwe cyose bacyitira igihugu cy'u Rwanda. Ibyo bitagenda neza muri Kongo bakavuga ko byose ari Perezida Paul Kagame, ibitagenda neza muri Kongo bakavuga ko byose ari igihugu cy'u Rwanda. Ibyo ntabwo n'ubundi byigeze bitungura abanyarwanda kumva yuko abakongomani bavuga amagambo nk'aya ngaya. Nakubwira ko rero muri Qatar umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse yanabonanye na Emir wa Qatar, aho bagiranye ibiganiro na Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, byibanze ku guteza imbere umubano w'ibihugu byombi n'imikoranire. N'ibiganiro byabaye ku itariki ya 5 Ugushyingo 2025, ubwo umukuru w'igihugu yari yitabiriye inama mpuzamahanga yiga ku iterambere World Summit for Social Development iri kubera i Doha muri Qatar. Ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro nibyo byatangaje ko aba bayobozi bombi bahuye bakaganira ku mubano w'ibihugu byombi naho bishobora gukomeza gukorana. Byakomeje bigira biti muri iki gitondo i Doha, Perezida Paul Kagame yahuye na Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ku nama yo ku ruhande rw'ibiyiga ku iterambere mpuzamahanga. Ibiganiro byabo byibanze kandi ku mubano w'u Rwanda na Qatar umeze neza n'ingeri z'imikoranire. Aba bayobozi bombi kandi baherukaga kuganira ku wa 12 Nzeri 2025, ubwo Perezida Paul Kagame yagiriraga uruzinduko muri Qatar. U Rwanda na Qatar kandi bifitanye umubano ukomeye ubufatanye mu nzego zitandukanye zirimo ishoramari mu bikorwa by'ubukerarugendo n'ubwikorezi. Uwo mubano ukaba ushimangira icyerekezo u Rwanda rufite mu guteza imbere diplomasi, ubufatanye bushingiye ku bwubane, amahoro n'iterambere. Ibihugu byombi kandi bifitanye imikoranire mu bijyanye n'ubwikorezi bwo mu kirere, aho biteganyijwe ko mu minsi iri imbere Qatar Airways izegukana imigabane 49% muri Rwandair. Uretse Rwandair, Qatar inafite imigabane ingana 60% mu mushinga w'ikibuga cy'indege cya Bugesera, bivuga ko yishyuye miliyoni 780 z'amadolari Amerika kugira ngo rero cyubakwe ku buryo n'icyuzura neza kizaba cyakira abagenzi miliyoni 14 ku mwaka, nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho. Tukiri kandi muri iki gihugu cya Qatar i Doha, reka mbabwire ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame yagaragarije abakuru b'ibihugu na za guverinoma ko kugira ngo habeho impinduka nziza ku mibereho y'abanyarwanda, hashyizwe imbere uruhare rwabo mu bikorwa ndetse no kubazwa inshingano ku buryo buri cyemezo gifashwe kiba kigamije guteza imbere ubuzima bw'abaturage. Bigarutseho mu ijambo agejeje ku bitabira inama mpuzamahanga yiga ku iterambere yaberaga muri Qatar ku itariki ya 4 kugeza ku itariki ya 6 Ugushyingo 2025. Perezida Kagame yagaragaje ko mu myaka 30 ishize hatewe intambwe nyinshi mu kurandura ubukene bukabije, kongera umubare w'abagerwaho na serivisi z'uburezi, ubuvuzi n'imibereho myiza, ariko ubusumbane bukaba bukigaragara cyane by'umwihariko mu turere dutuyemo miliyoni z'abaturage bagorwa no kubona ibikenewe by'ibanze. Ati ibibazo si bishya ariko guverinoma zacu ntizihuse bikwiriye mu kubikemura. Ati guteza imbere imibereho myiza ni urugendo rukomeza, ati rusaba kujyana n'igihe. Ubu igikenewe ni ugukomeza mu cyerekezo cyiza, ati tukubakira ku byagezweho. Ati kubigeraho rero bizaterwa n'impamvu nyinshi, ariko icy'ingenzi ni ugukomeza kuzamura ubushobozi bw'abaturage, bikaba izingiro rya byose. Perezida Kagame yashimangiye ko kugera ku iterambere rirambye bisaba imbaraga z'ababikeneye aho gutegereza ko rero bazabigezwaho n'abandi. Ati kugera ku iterambere rirambye nta wundi dukwiye kubikesha. Ati inzira yagejeje u Rwanda ku iterambere, imibereho myiza, uruhare rw'abaturage ndetse no kubazwa inshingano n'izingiro ry'uburyo bwacu bw'imiyoborere. Ati buri cyemezo gifashwe kijyanye na gahunda z'igihugu mu nzego zacu, kijyanishwa no guteza imbere imibereho myiza. Yagaragarije abitabiriye inama ko hakwiye kubaho amavugurura mu mikoranire n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga, kuko usanga abakomeye bakandamiza abanyantege nkeya.
ati tugomba rero no kuvugurura uburyo bw'imikoranire n'abafatanyabikorwa. Akenshi ubufatanye mpuzamahanga ati burabogama. Tugomba rero kuva ku mikorere ishaje iheza igice kinini cy'isi kugira ngo imikoranire mpuzamahanga y'igihugu igende neza. Bizasaba ko bitwara umurongo utanga umusaruro ati ubarika kandi mu gihe kizwi aho kubarira amasezerano gusa. Perezida Kagame kandi yashimangiye ko mu isi ibamo byinshi bihindagurika, hakwiye rero kubaho kwitegura ko hari ibyago bishobora kubaho, rero hagateganywa uburyo bwo kubyirinda cyangwa se guhangana nabyo. Yerekanye ko ibigega mpuzamahanga by'imari bikwiye guhora byiteguye gutanga umusanzu wabyo ugamije guteza imbere ibikorwa bitandukanye bigamije iterambere. Ati niba koko dushaka iterambere ry'imibereho myiza, gahunda zikwiye kuba zihura n'ibikenewe mu bihugu byose aho kuba mu bihugu bike. Ati u Rwanda rwiteguye gukorana n'abafatanyabikorwa barwo bose mu kubaka ahazaza hadaheza. Iyi nama mpuzamahanga ya kabiri yiga ku iterambere ry'imibereho y'abaturage izaba urubuga rukomeye rwo kuganiriramo ibibazo byugarije abatuye isi ndetse no gutabahiriza umugozi umwe mu kubikemura nk'uko byagiye bigarukwaho. Inama rero yaberaga i Doha mu gihugu cya Qatar, yitabiriwe n'abakuru b'ibihugu batandukanye na za guverinoma. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda birumvikana yarayitabiriye, aho na Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero yitabiriye iyi nama. Reka mbashimire, mbifuriza gukomeza kugira igitondo cyiza n'umunsi mwiza muri rusange, mushobora gukomeza kunogerwa na gahunda n'amakuru n'ibiganiro bitandukanye dukomeza kugenda tubagezaho.